Dutwike sha. Shyira muri nozo za nozo za. Se Jackie, ko yambwe Jackie, ko nabonye ubushize yatwaye imodoka, Jackie wari uri ku ishuri cyangwa wari uyitwaye? Nari yitwaye, ese ntabwo uzi ko nzi gutwara? Rero nawe urasabwa iyawe. Nzayigura mare kamanza nsoza ibintu ndimo ntabwo byema ndi mu mapangu menshi cyane. Ariko ni nabyo, ari ikibanza n'imodoka uzabanza iki? Ari ikibanza n'imodoka uzabanza iki? Nabanza imodoka, ikibanza z'imodoka. Amazi azana amazi kubita kuri ka ka ndi. Umugore arataka masasa n'amazi kubita. Kubita, yego, kubita, kubita, yego, yewe. Ufite ubutumwa. Pa, ubutumwa bwatambutse. Yo. Muntu wanjye. Dore nguyu. Uwo ni murumuna wa Ushaka Bagiti. amakuru yuzuye. Ndamuzi. Ubu uri umunyamakuru wahita. Cyane. Ni hehe yayishyize? Roka, Yo. imyenda yiwe hariya iri. Afana ifotora neza ni iyihera. Jack aba ameze neza cyane, ni mu modoka ya ntizo bayita hybrid ya igezweho ubu ngubu kabisa. Jack w'i Rwanda mwamubonye, uzongere mumugirire ishyari ngo mumuroge, yifitiye imodoka ye imeze neza cyane, aba yimereye neza. Oya, iryo ni ryo shyari abantu bagira, cyangwa arongera arakize ngo ameze neza, banga abantu ngo nimbashuke. Oya, banga abantu bimereye neza, ngo uwo yimereye neza, yimereye neza. Jack wabaye gasopo sha, ko wishinganishije. Igikoko twakomeje gamba nakoze pause, bakubite make up, icyo ni igish. Meze neza se Kiroso? Ewana, ni amahoro kabisa. Bana nanjye ubu ngubu niteguye gukora indirimbo y'amateka kabisa. Umuziki kabisa ndabona umeze neza cyane. Bigomba kugenda neza kabisa. Make up urabona imbereye? Make up. Telefone yajyamo akareba. Make up bimeze neza cyane. Ako kantu ko mu mutwe k'agatima se wakubisemo. Iyo ndirimbo ugiye gukora bihuriye he n'ako kantu k'agatima? Rwose wapira. Ni iy'urukundo. Hangane gato nitege umumotari. Hello? Yobora motari. Jack nawe baba bamutaye ku cyangwe, nawe ameze neza. Arasa neza. Arasa neza cyane. Hello? Mwihorere mana, ubwo mwamubaye bane kandi nta mafaranga afite. Yego, Fani wamubonye nawe? Nyasinuza umutima wanjye uhora utera kuva nakumenya sinuza, ariko nizeye ko iyo boro hasi ikuramo. Iyo kora. Nyikuramo iki sano? Njye naje ku mazi. Utambara ubusa. Ntabwo nayikuramo, nabikora. Sha, indirimbo wa mugani ishobora kuba irimo ubutumwa, mu mugani wa Gitafu. Ishobora kuba irimo ubutumwa kabisa. Umusonga se. Ndateguye. Kwaka. Madamu Gitafu nawe namwambye. Uko asohoka. Halo. Ikibazo mugiye kwisanga kuri Abakobwa bawe babeshya gutya, reba nyine aho kigeze. Igiye kugwa. Igiye kugwa. Ngo nibwo Madamu bafashe moto kandi Gitafu na Madamu Gitafu nawe ntabwo aragera. Nawe araje nguwo. Amukuru. Biragoye, bareka baze bonyine. Noneho uzegeye umuriro, uzegeye umuriro noneho. Ariko sha urasetsa. Wabona ari nka kamera. Umva nyine mbikubwire. Nguwo Madamu Gitafu nawe ukuntu aba yaje. Bamwita Jojo. Oh, Nibyo nkodesha. Uracuruza, ucuruza imyenda. Sawa. Ndayicuruza ariko Gitafu urasa neza wallahi. Online. Wallahi. Igikoma. Hari indirimbo yitwa Ikinyugunyugu. Dore Gitafu nawe ngo n'igikoma. Gitafu n'igikoma. Wagizaniye umutambukanyi wanjye. Ego, mutemo. Ni wowe wari hano sha. Mutemo sha. Yabaye imaye. Nuko tujye duhimba style Umugore wanjye tukabyambara. arapetisha ni litiro. Aragotomera. Ni mu karo. Jack nta kinywa inzoga nawe asigaye yinywera mu karo. Eh oya. Yesu we urantengushye. Aka ni akandi. Ni urugero ariko. Ni urugero. Ambo zana heke zanjye ziri hehe? Eh ariko ntabwo wareka kunywa amata n'ubundi. Nta nubwo ngiye kuzambara. Cyangwa uzisize hariya wambarira. Wari uzi ko kari ngiye Oya, kuzambara. ni uko nari ngize ngo ni izandi eshatu. Pirani mba nazizanye. Izi telefone zanjye ziri. Bagiye njyewe. Okay, tujye gutangira. Bagiye. Igito. Igikoma. Igikoma. Tujya kuba twamusonga. Kuri ka umugore arataka maze aza azana amazi. Kubita kubita nyoko. Eh, ye, ubutumwa. Igiti bifite ubutumwa. Ubutumwa kubita Jack nabaze gutambutsa ubutumwa. Yego ibiro bine ndetse n'igitenge. Kubita kuri Arabisana aca bugufi. Arabisoga igitenge aragitosa turi kumwe kwe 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 kuri ka d.